Twageze muri wa mwanya wanyu wa situation. Ndabaza abakobwa cyangwa se abadamu: ese ugize iyi situation mbi wabyifatamo ute? Uramutse uri umukobwa cyangwa se igitsina gore utwite, ukajya kuyibyara, igihe kikagera ukajya kuyibyara cyangwa se kuyibaruka kwa muganga, wibaruka neza cyangwa nta kibazo kihabaye ku iseta, ugasanga umwana yacitse ukuguru kumwe cyangwa se ugutwi kumwe. Ese mudamu cyangwa se umugore utwumva hano, cyangwa se mugabo batwunganira, uramutse wumvise iki kibazo cy'umugore cyabaye ku mugore wawe n'umwana wawe, wabyifatamo ute? Wabyifatamo ute wumvise ko umwana wawe yavutse nta gitsina afite, cyangwa se ugutwi kumwe, afite ugutwi kumwe cyangwa se ukuguru kumwe? Wabyifatamo ute? Birababaza TV, inkuru nziza cyangwa se inkuru mbi zigiye zitandukanye. Ndakwibutsa gukanda subscribe na like, ni ibintu by'agaciro cyane hano kuri Birababaza TV.